Harya ngo witwa nde? Nitwa Rudahunga Benjamin. None ufite ikihe kibazo ko mbona amarira wayamaze mu mutwe? Hari umugabo w'umukire waje afata inzu zanjye akoresheje impapuro z'impimbano. Hanyuma ukimara kuyibona se wahise ukora? Ndegera porokerere abica amazi. Ubwo se yabigenje ate kugira ngo ajye mu mitungo yawe utabizi? Yakoresheje impapuro mpimbano ajana mu rukiko, n'ubungubu ndazifite hano, naregeye na porokerere biranga. Ubwo wageraga mu rukiko se abayobozi babo bo bagufashaga iki? Bagahamagaza uwo mugabo, yagerayo nta kintu bakoze. Mbega umuntu wabaga wihishe inyuma y'ibyo byose ni? Ninturanye nikora. Akaba atuye mu kahe gace? Atuye Ruhengeri. Ubwo se amazu yawe aracyari aho ngaho gusa? Amazu ganje agarimo. Nta kanyanga mu mutara ndakakuro. Ubwo se mu rukiko ko hari udupapuro baguha, we nta mpapuro baguhaye? N'izo mpapuro ndazifite. Ariko kwa Rusesabageni ubanza utaragiyeyo. Nta hantu nageze. Wiriwe? Sinda kwitaba kwitaba Imana. Ndi kure ya phone man, ntango numvaga ibyo phone nimba iri gusa. Umuntu igihe aba yaguhamagara wowe ugahamagarirwa we. None se wagishishwaye wampamagariraga wunkuzanire? Kazana isunu no kumenya. Nese muko niki wabwira uwo mugabo wawe mumaze gushaka? Ni wowe rukundo ntegereje. None ko ubonye umugabo bihinduye iki ku mubiri wawe? Ubu nduzuye. Ubwo hari igice kaba kujuje, ubwo muzajya mukora iki mu rugo rwanyu? Ubu tuzajya tujya inama. Ubwo muzajya mujya inama mu buhe buryo? Urumwe n'ijisho ry'undi. Ubwo se uzajya umufata neza ra? Nabigize inshingano zanjye. Ubwo se ni ibiki wagize inshingano ku buryo uzajya ubikorera umugabo wawe? Kubona unezerewe. None se wa mugabo kuba ndi kumva inzara yanogonoye, njye kwiba cyangwa ngume hano mu masengesho y'Imana arabimfasha? Ku mugongo w'Imana. Nese mitsu, uno mugabo uri kuvuga ngo ni ngume ku mugongo w'Imana, bino bintu ari kuvuga arabyizeye koko? Muri kano kanya ntabwo nakubeshya. None wamugiriye inama kugira ngo areke kwirirwa abeshya Abanyarwanda ngo tugume ku migongo y'Imana kandi inzara iri gutema amara? Mungu wanjye, njye nta nama namugira. Kubera iki se ubwo ukomeje kumushyigikira ngo akomeze adutuburire nta kibazo? Ajya gutangira bino bintu ntabwo namugira inama. Abitangira ariko urabizi. Sinzi n'uko yabitangiye. None wamugiriye inama kugira ngo abivemo se RIB itazamukurikirana bikiri mu maguru make? Afite no kwicara akigira inama we ubwe. Kubera iki se uvuze ngo azicare yigire inama ubwe, wowe utayimugira? Kuko umuntu usigaye umugira inama akagukurira iryinyo.